Imana bahumugisha bene data. Amina. Nongeye kubashimira kubw'umwanya wanyu mwatanze kubwo kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Twebwe twumva n'abandi bose bakurikira iyi channel. Uwiteka abahumugisha. Amen. Tumaze iminsi tuganira ku ijambo rivuga ku kintu cyatuma bene data bongera guhura bakavuga ururimi rumwe. Ugutatana kuko bene data baratatanye kandi mu by'ukuri akenshi usanga bahuje inyigisho. Ugasanga abantu bari muri mu karere kamwe bafite bizera ibintu bimwe ariko ntago bahura, ndetse wenda usibye no guhura ngo bateranire hamwe no kuganira ubwabyo no kuvugana ubwabyo, ugasanga harimo ikintu kimeze nk'intambara cyangwa se nk'urwango. Reka mvuge nk'urwango. Kubera ikintu ndabyita urwango kubera ko niba umuntu mushobora guhura ugasanga aragukwepa, nuko ari impamvu. Kandi wenda mu by'ukuri nta kintu mupfa atari kuvuga ngo hari ikintu mutumvikanyeho kuri message, ahubwo ari uko wenda mwapfuye ibintu by'umubiri bigatuma ikintu kizamuka. Nagira ngo rero udufashe mwene data. Ubushize twavuganye yuko nshaka mbigoroye nabi. Ubushize twari twaganiriye ngusaba yuko ni nawe wabivuze ko wumva ufite umutwaro wo gushaka bene data kugira ngo muzaganire urebe ko wenda hari icyo wakora kubwo umutwaro wari ufite. Imana igumugisha wivunika tuzana kuvuga byinshi. Yego. Icyo tugendere no kureba mu by'ukuri ubumwe bwa bene data. Ubundi ubumwe bwa bene data bwose aho uva bukagera bushingiye ku ijambo ry'Imana. Hanyuma tukareba n'icyabusenye buryo ki bwasenyutse, byo tuzagenda tubiganiraho kandi bizagenda byumvikana gahoro gahoro. Tukareba ariko intego nyamukuru ni ukureba uburyo ki bwagaruka. By'ukuri magambo make ubumwe bw'abana b'Imana bushingiye ku ijambo. Ntabwo ubumwe bushoboka hatari ijambo. Abantu bashobora kwishyira hamwe munsi y'ubusazi bw'abantu, abantu wenda bakabahuza ariko badahujwe n'ijambo. Ubumwe tuvuga ni ubumwe bw'umwuka, ni ubumwe bw'abizera bikozwe n'ijambo. Kuko Yesu yaravuze ngo data, asenga aravuga ati data babumwe nkuko jye nawe turi umwe. Frère Branham akatubwira ngo ubwo bumwe ni ubumwe bw'umuntu n'ijambo. Ubumwe bwacu n'Imana bukorwa harimo ijambo. Iyo nta jambo ririmo nta bumwe bubaho. Ngo rero wenda tuwatangira dutya. Urebye Yesu Kristo amaze gusubira mu ijuru, yasezeranije kohereza umwuka wera akaba ari ukomeza umurimo. Mu yandi magambo yagombaga kugaruka mu buryo butagaragara akagenda muri buri gisekuru ashyiramo umugabane w'ijambo. Frère Branham atubwira iki? Frère Branham aratubwira mu gitabo cyitwa Exposé, aratubwira ngo Christ s'identifie au messager. Kristo yihishurira intumwa mu ntumwa ze, donc les 7 messagers. Intumwa zirindwi. Christ s'est identifié Kristo yigaragarije au travers les messagers de cet âge de l'Église. Anyuriye mu ntumwa zirindwi z'ibisekuruza bibiri. Il s'identifie dans les messagers. Yigaragariza mu ntumwa. Izo ntumwa nizo zakira umucyo w'ijambo. Mu yandi magambo nizo zakira ijambo rihishuye buri wese mu gihe cye. Hanyuma uko gwishurirwa c'est la révélation qui nous unit entièrement avec Christ. N'ubwishurwa rero kuduhuza byuzuye na Kristo. Nuvuga ngo ubumwe tuvuga ni ubumwe bw'umuntu ku giti cye na Kristo. Ntabwo ari ubumwe bw'iteraniro, bw'idini cyangwa bw'igroupe, bw'itsinda runaka. Ni ubumwe bw'umuntu ku giti cye n'ijambo. Kubera iki? Kubera ko ijambo ryagiye riba muri buri gisekuru niryo rihamagara umugeni w'icyo gisekuru.
ubwo iyo tuvuga ngo ryagiye riba mu biseguro abafurere bavuga ati wow nibyo ariko tukagera mu gihe cyacu ukabona batangiye kugenda baseta ibirenge. Mu gihe cyacu Imana yashyizemo ijambo ry'iki gihe binyuze ku muhanuzi Branham. Iryo jambo niryo ryaduhamagariye gusohoka mu madini, sibyo frere? Gusohoka mu matsinda menshi, mu madini atandukanye, gusohoka mu isi, kuva mu byaha. Iryo jambo niyo ryaduhamagariye gusohoka, sibyo? Riduhamagarira gusohoka, ntabwo ryaduhamagariye gusohoka ritwohereza mu nzu runaka, mu rusengero runaka. Ijambo ryaduhamagariye gusohoka mu madini, mu nyigisho z'ubuyobe, mu nyigisho mbi, kugira ngo twunge ubumwe na Kristo, sibyo? Iyo niyo ntego yonyine. C'est la révélation qui nous unit entièrement avec Christ. Kuduhuza byuzuye na Kristo. Uko guhishurirwa Imana yatanze noneho mu iki gisekuru, yaguhaye umuhanuzi Branham. Abafrere turiho tubwira, turiho tuganira nabo bashobora kuba batureba, barabizi neza kuko guhishurirwa kw'ijambo kwahawe Frere Branham wenyine muri kino gisekuru. Nabo barabizi. None niba uko guhishurirwa ariko kuduhamagara kukatwunga na Kristo, tukaba umuntu umwe na mbega tukaba umwe na Kristo, cyangwa mu yandi magambo tukaba umwe n'Imana. Iyo guhishurirwa kudahari, iyo dushyize ku ruhande, iyo twigijeyo ijambo ryahishuwe mu gihe cyacu, tuba twigijeyo Imana, tuba twigijeyo Kristo. Niyo mpamvu nibyo bavugaga ngo guhuza bene data, ntute sintekerega wishaka gushakisha inzira bizanyuramo, ntabwo inzira nanjye nyizi, ariko icyo dushaka nuko abantu bagarura bwa bumwe bwabo n'ijambo. Iri jambo abantu begejeyo, bamwe bakimika intekerezo z'abapasitori, sibyo? Z'abavuga butumwa, akaba arizo bimika, ugasanga noneho kwa kundi Frere Branham yatubwiye, bamwe bagenda bavuga ngo twebwe muri hano mwino groupe twe tubyizera gutya, ijambo turyizera gutya, abandi nabo ugasanga muri ritsina ngo turyizera gutya. Ibyo byose byazanywe n'abavuga butumwa, byazanywe n'abapasitori, bene data n'abashiki bacu nabo babyakira gutyo. Niyo mpamvu tuvuga ko uku gushwanyagurika cyangwa gutatana cyangwa ubumwe bwa bene data kuba bwaravuyeho, aba bene data bitwa abakozi b'Imana, reka tuvuge ko ari bo babifitemo uruhare. Baba babizi batabizi, baba babyemera batabyemera, babifitemo uruhare. Naravuze nti aya matsinda twisanzemo, twavutse dusanga aya matsinda hari, siko bimeze se? Usanga hari itsinda rimwe rivuga ngo bariya ni ba norevele, bariya ni ba revele, cyangwa ni abatoneri. Donc ayo matsinda uko ari abiri cyane cyane niyo twasanze. Bamwe bakabita abatoneri kubera ko ubusanga bibanda cyane ku muhanuzi, bakanavuga ko ces tonnerres sont révélés. Abandi bakajya ku rundi ruhande nabo bakavuga ati none bariya n'abafantiste, bariya nabo bataye umurongo, si byose? Ugasanga ni amatsinda twisanzemo atari twe twayaremye. Ari abafantiste ntabwo ari twe twabaremye, twashidutse turi kumwe nabo, tubana nabo. Nabo batoneri ntabwo ari twe twabaremye, ntabwo twahamagariwe kuba abatoneri, nta nubwo twahamagariwe kuba abafrankiste. Icyo kintu cyumvikana neza. Ndiyo. Abantu bakwizera ko toneri ziri revele, sibyo? Birashoboka ko byaba ari ibyo ku ruhande rumwe, abandi bakabihakana, ariko ntabwo abo bantu bagomba kwitirirwa toneri. Twahamagariwe twese kuba abakristo. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Uko Imana izabikora rero ntabyo nzi, gusa icyo nuko numva nifuza kubona bene data bahuje umutima nkuko ijambo ribivuga. Kandi noneho nkabivuga noneho ndi libre, mbega nkabivuga mbohotse, nta mupasiteri mpagaze hejuru ntinya ngo nimvuga gutya aranyumva gute, ntawe ntinya, ntawe nkeza, niko mvuge gutya. Icyo ntinya ni ijambo ry'Imana, kandi iryo jambo niryo twese twifuza kugenderamo. Ndabyibuka, ntabwo turinjira neza, ari bene data twagiye duhura mu minsi ishize mu bukwe n'ahandi hatandukanye, ukabona bafite igishyika cyinshi, bafite urukundo rwinshi, bakavuga ati Imana, kuko ibi bintu byatubayeho n'ibiki. Ubona ko abafurere bose banyotewe no kubona ubumwe bwa bene data, ariko ntibishoboka kubera abapasiteri n'isengero
ntabwo byakunda ukurikije uburyo babyumvamo. Ariko ngo Imana izabikora, twongere tubumwe dusengere hamwe. Ntabwo imitekerereze nk'iyo irashaje. Ntabwo tuzasengera hamwe mu rusengero rumwe, kuko nta nubwo twahamagariye kuba mu rusengero, ahubwo twese dushobora kwizera kimwe. Njye gasengera hariya, nashaka nkazi iwawe, washaka ukazi iwanjye, nashaka nkajya kwa kanaka, twese duhuje umutima n'inama, twizera kimwe, turi mu mwuka umwe. Si byose? Nese ibyo birasaba ko njyewe njya mu rusengero rwa kanaka. Nyeka ko harimo n'umwuka wo gufana. Kuko wawundi utsimbariye kuri bya bindi yemera, nubwo utamugisha impaka, aba yumva ko nugaruka ukaza ku ruhande rwe araba ari insinzi. Ko byanzwe bavuga ati tuzi ko muzagaruka. Ati muzagaruka igihe kimwe, ati hari n'uwagarutse. Urumva abantu bafite igihe cyo gukomeza ya magroup no gutsimbara ku byo bahagazeho, kandi nta mwanya ubonetse wo kubiganira ngo barebe ikiri gihura n'ubutumwa ni ikihe n'iki kidakora n'ubutumwa. Yego, naho rero bigoranye. Urumva rero abantu iyo myumvire igomba kuva. Ntabyo kuvuga ngo frere ngo ntakubona muri groupe yacu. Groupe ntabwo ari Imana yaduhamagariye kubamo. Imana yaduhamagariye kuba muri Kristo. Si byose? Kristo ari we jambo, cyane cyane jambo ryahishwe muri no minsi ya nyuma, ntabwo aba mu nsengero. Nono aba muri individu. Buri wese ku giti cye ashobora kwakira Kristo ijambo. Niyo mpamvu kugira ngo tube ijambo, Frere Branham batubwira ngo tugomba kwakira ijambo ryose Imana yavuze, nta na kimwe duhakanye. Sibyo? Ubushize ndabyibuka dusoza turimo tuganira, bamwe bavuga ngo Bibiliya ni ntakuka, abandi mu by'ukuri bavuga ngo no, Bibiliya ntabwo ariyo ntakuka, Bibiliya ni umuhanuzi. Sibyo? Ariko abo bombi twaje gusanga mu by'ukuri Bibiliya ni ntakuka kweri, ko ni ijambo ry'Imana ridashobora kongerwaho. Ariko ni igitabo gihishwe, ni igitabo kidashobora gusobanuka igihe cyose atari umuhanuzi. Ni no mpamvu mu gihe cy'amadini ubutumwa butaratangwa, ntabwo ijambo ryahishuwe. Mbega Bibiliya abarokore n'uyu munsi barayifite, abagatulika n'uyu munsi barayifite, n'abandi banyedini ba gikirisitu benshi nabo barayifite. Ariko ntabwo kuri bo ibyanditswemo ntabwo babimenye. Iracyahishe kuri bo. Kuri bo birahishwe. Impamvu bishwe urayizi, ni ukubera ko batakiriye marayika wa karindwi. Kuko mu minsi y'ijwi rya marayika wa karindwi ubwo azavuza impanda, nibwo ubwiru bw'Imana bwanditswe muri icyo gitabo bafite buzahishuka. Si amina sasa? Hanyuma kutamenya uw'Imana yatumye muri ino minsi ya nyuma, kutakira Eliya twari twarasezeranijwe muri Malaki 4, kutakira ibyahishwe, donc marayika wa karindwi w'igisekuru cya karindwi cy'itorero uvuza impanda y'ubutumwa bwiza, kutamwakira ni ukuvuga ngo ufite Bibiliya iri aho ihishwe. Ariko Frere Branham akatubwira ubwo marayika yamanukaga hagati yacu, la colonne de feu, inkingi y'umuriro, la Bible est devenue une Bible nouvelle. Yahindutse Bibiliya nshyashya, yahindutse igitabo gishya, byaba kuri Frere Branham ndetse no kumugeni. Kuko na Frere Branham nubwo arayifite, hari igihe yabayeho nawe udafite guhishurira. Si byose? Ibyo nacyo tuzagirwa, tuzakiganira nacyo tuzakizirikane, kubera ko hari abafrere nabo bafite iyo esprit y'amagroupe yabo, kubera yumva ko kugira ngo ube utunganye, uboneye, uri mu bumwe, nuko uri muri groupe yabo. Iyo nayo ni esprit ya kidini, ni esprit itari nziza. Esprit nziza nuko wowe nanjye tuvuga rumwe ku ijambo ry'Imana, kandi n'icyo Imana dushakaho. Umwe ntavuga ibintu undi avuge biriya, kandi tuvuga ko twakira ubutumwa bwiza, turi kumvikana. Hanyuma ugasanga bene data baragigirana, umwe arakurura ha undi agakurura hariya. By'ukuri twakabaye tuvuga rumwe, nta n'ikibazo twakabaye tugirana, kubera ko nimba uyavuga ngo Bibiliya ni ntakuka, uri akavuga ngo ubutumwa ni ntakuka, ndetse akaba na mwene data ukomeye cyane ngo ntakiriho yavuye mu mubiri, yigeze kubwira bene data aravuga ati no, abantu bose bafata ubutumwa nka ntakuka, bigaragara ko bashutswe nk'uko Eva yashutswe n'inzoka. Wigeze kubidoza, twarabivuze, bazasubira inyuma bazabibonayo. Iyo umuntu akubwiye ngo ufata ubutumwa nka ntakuka, aba ameze nk'umuntu, nk'uko Eva yashutswe n'inzoka, aba yarashutswe. Ubutumwa nta kindi, ni Bibiliya yahishuwe. Ni gute ubutumwa butaba ntakuka?
Bibiliya y'Imana ihishuye ni ntakuka ku mugeni. Bibiliya yo mu idini ni inyuguti zanditse mu bitabo ku mpapuro, nta bugingo burimo. Kugira ngo ubugingo buze kuri iryo jambo ni uko Imana irihishura. Uwiteka ababwa icyubahiro. ni ukuvuga ngo Bibiliya ni ntakuka igihe ihishuye. Isobanuwe n'umuhanuzi. Donc nta muhanuzi Bibiliya ya kidini ni abanyedini n'uyu munsi bafite. Uyu munsi barayipfanye mu ntoki, ariko wahita ntakuka gute mu ntoki zabo, nta kintu bamariye. Ariko twebwe ntakuka ni ririya jambo ryanditse hariya, Imana ikarishura, niryo tubwirwa kwizirikaho. Donc nta muhanuzi Bibiliya ntacyo yabitumariye. Uwiteka abawumugisha. Amen. So ubu rero nanone sinzi nimbongera gusoma cya cyane kivuga ngo muhamagariwe gufatanya n'umwana w'Imana. Bamwe baravuga ngo nabakanaka, abandi nabakanaka, abandi nabakanaka. Frère Branham aratubwira ngo, urabona ko twabonye ijambo ritubwira ngo c'est la révélation qui appelle l'épouse guhishurirwa guhamagara umugeni pour l'unir entièrement à Christ. kugira ngo duhuzwe byuzuye Non, na Frère Kristo. Branham akavuga ngo par manque de révélation, Ubwo kubura guhishurirwa c'est pourquoi nous sommes divisés. niyo mpamvu turimo ibice. Kubera ko iyo guhishurirwa kudahari, aho guhishurirwa kutari, abantu bigira ibyigenge. Buri wese afata ibyo Buri wese aravuga ati moi avec mon groupe, nge n'itsinda turi kumwe tubibona gutya, tubibona gutya, tubyizera gutya, tubibwiriza gutya, tubivuga gutya. Donc aho ngaho Frère Branham akavuga ati nous sommes divisés par manque de révélation. Aho tuba turimo ibice bitewe no kubura guhishurirwa. Alors guhishurirwa, la révélation nous unit avec Christ. Rero guhishurirwa nicyo kiduhuza na Kristo. La manque de révélation, Kubura uko guhishurirwa c'est être désuni ni ugutandukana avec Christ. na Kristo. Niyo mpamvu tubwira bene data kugarura ijambo ry'Imana hagati yabo. Uko Frère Branham yarivuze, yaribwirijwe ari munsi yo gusigwa n'umwuka w'Imana, barigarure hagati yabo. Ibindi byose bimitse babyimure bashyire ku ruhande. Uwiteka Imana bamugisha. Amen. Sinzi nimba baza gusoma icyo cyanditswe. Uyu munsi ahantu tuza kwinjira, urabona ubushize twarebye kuri ibyo bavuga ngo Bibiliya ni ntakuka, abandi bavuga ngo no, ngo ubutumwa ni ntakuka, umuhanuzi ni ntakuka. Donc bamwe bakibwira ko abandi bataye umurongo. No, ntabwo bataye umurongo. Uvuga ko Bibiliya ari ntakuka ari mukuri, ariko iba ntakuka ryari. Niyo mpamvu il faut prendre tout les deux, fata byombi. Bibiliya ni ntakuka, ni ijambo ry'Imana iyo ihishuwe, imurikiwe n'umucyo w'igihe cyacu. Aho niwo mwanzuro twavuga ku byahahise. Hanyuma uyu munsi tugiye kuvuga ku byerekera n'ikimenyetso cya karindwi, ndetse no guhindakurirwa kw'inkuba. Bamwe bakabyemera, abandi bakabihakana. Byarahishuwe, ntibyahishuwe. Donc ugasanga abantu baragigirana, kandi buri wese afite une partie de la vérité. Buri wese afite umugabane w'ukuri. Hari uvuga ngo ikimenyetso cya karindwi ntabwo cyahishuwe, abivanahe. Hari uvuga ko cyahishuwe, abivanahe. Ese birakwiriye ko tugigirana cyahishuwe ntabwo cyahishuwe, tukagigirana, umwe agakurura hano n'undi agakurura hariya, utambona mu itsinda rivuga gutyo, ugasanga bibaye intambara. Ese rero ibyo byari bikwiriye guhana n'Imana? No, cyari gikwiriye n'iki? Cyakindi Frère Branham yavuze, dukwiye kwicara aha. Kuki Frère Branham yavuze ngo zarahishuwe? Kuki Frère Branham avuze ngo ntabwo zahishuwe? Niki cyahishuwe, niki kitahishuwe? Kuki ikimenyetso cya karindwi Frère Branham avuga ngo cyabaye ouvert mais omis? Kuki Frère Branham ese no kudushyira mu rwijiji, cyangwa ni twebwe ahubwo turi amburuye ntitumenye ukuri kw'ijambo ry'Imana? Niki cyahishuwe, niki kitahishuwe? Igisigaye niki? Ntabwo byari bikwiye gutuma turwana intambara, inkundura zimeze gutyo. Uwiteka Imana bamugisha cyane. Amen. Yaza kumfungurira hano. Ubushize twasomye mu Bakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 10. Ibyanditswe biravuze ngo, ariko bene data ndabingingira mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo mwese muvuge kumwe, kandi he kugira ibice biremwa muri mwe, ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje umutima n'inama. Kuko bene data nabwiwe ibyanyu nabo kwa Kirowe yuko habonetse intonganya muri mwe. Icyo mvuze ngiki nuko umuntu wese muri mwe avuga ati jyeweho ndi wa Paulo, undi akavuga ati ariko jyeweho ndi wa Apolo, undi nawe ati jyeweho ndi wa Kefa, undi ati jyeweho ndi wa Kristo. Mbese Kristo yagabanijwemo ibice? Paulo ni wabambiwe cyangwa mwabatirijwe mu izina rya Paulo?
ngo impamvu dusomaho ni reference kubera ko bamwe kugira ngo abantu bacike mu cyo bamwe bajya ku ruhande rumwe, twe turi aba Apollo niwe ubwiriza neza, niwe ufite revelation, twe turi aba Kefa niwe wavuze cya gihe, nawe ufite revelation, Yesu aravuze ngo kurwo rutare kubwiyo turaba kanaka, no ugasanga abafurere bacitse mu bice. Donc urumva Paulo abivuga yarabagayaga. Niyo munsi natwe uwo mugayo turiho. Ntabwo twishimira rero kuba turi ntatane gutya, bene data barashwanyaguritse kuri urwego. Ejo nawe na mwene data umwe utuye hariya, umufurere mwiza cyane, ariko ibi byose nyine byabaye byatugizeho ingaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko uvuga ati reba twahuriye mu bukwe bwa mushiki wacu nawe usengera kuri Mera, yari yashingije umwana. Avuga ati reba nk'ubu nongeye kubona bene data, nk'ubu kweri niki cyazatuma twongera guhura. Navuga nti rero uburyo bitekerezamo bishobora kuba atari bwo Imana izabikora, ahubwo birakenewe wo kubwa ureba aho watandukaniye n'Imana, nundi akareba tugarure icyazana bwabo. Donc umva ko bose bafite inyota yo kubona turi umwe, bose bafite iyo nyota, ariko mind ikavuga ngo ariko turi kumwe hano muzagaruke. Mbongeye ntawe ujya umbwira ngo tuzagaruke, kubera ko hari sinzi uburyo babitekerezanye, ntawe ujya umbwira ngo tuzagaruke, ariko ntacyo bazabimbwira. Bazanyereka nawe tuzagaruka, umuntu agaruka aho yahoze. Ubundi twahamagariwe kuba he? La parole Mu ijambo, sibyo? So nimba ari mu ijambo nzagaruka, nta naho nagiye, ahubwo aho ndacyahari. Ahubwo icyo twagiye tuvamo ni amatsinda bitewe n'imyitwarire y'abapasitori. Abapasitori badafite guhishurirwa, bashaka kutuyobora buka, bashaka kuyoboza intekerezo, bashaka kwimika ibindi, abo tukagira gutya tukabata. Ariko ubundi iyo biza gukunda bakavuga ati voilà ukuri nuko nguko, nta mpamvu yo gutandukana. Ariko kubera ubugame bubatse ntabwo bizakunda, ahubwo intama bafite Uwiteka Imana azazibohora, bazagira renouvellement za mind. Donc bazagira guhinduka bashya mu mitekerereze yabo, bamenye ko ubutumwa n'ubwahawe Frere Branham. Amen. Ikinyuranye n'icyo ngicyo ni antikristo. Uko byagenda kose, niyo mpamvu ntashobora kugira isoni cyangwa ubwoba bwo guterana na kanaka, kubera ko ibyo afite ntacyo byantwara. Icyingenzi uko nigishijwe neza, nzi unyigisha uwo ari we. Twese twahamagariwe kuba bigishwa b'umwami wacu Yesu Kristo binyuze mu butumwa bw'umuhanuzi. Urumva rero Paulo yagaye bene data kubera ko bafashe buri wese akajya mu itsinda hariya, n'undi akajya hariya, n'undi akajya hariya, ugasanga kandi bose ngo bitwa abakristo. Ubu uyu munsi twese twitwa abizera ubutumwa bwa Branham, ariko dufite amatsinda menshi cyane kandi ateranye imigongo, ariko ntabwo byari bikwiriye. Mu bigambo abantu bareke ibyiterana mugongo, niduhura turebe ngo Frere Branham yavuze iki ku iki kintu, naho ibindi byose bashyire ku ruhande. N'ibyo abantu biratana nabyo bizashira, ariko ijambo ryo rizahoraho, message ntabwo izahinduka. Imana ibabugisha. So tugereho kuganira noneho ku iki kintu kivuga ku byerekeranye n'ikimenyetso cya karindwi, ndetse no guhishurwa ko guhinda kurirwa kw'inkuba. Uraza gusoma wenda ibyahishuwe igice cya 8, igice cya 8 umurongo wa mbere wonyine. Frere Branham ni nawe yasomye wonyine. Quand il ouvrit le 7e so, il lit dans le ciel, hein? Ibyahishuwe igice cya 8 umurongo wa mbere. Yes. Umwana w'intama amennye ikimenyetso cya karindwi, mu ijuru habaho ituze nk'igice cy'isaha. Amen. Iryo tuze ry'igice cy'isaha, Frere Branham aravuga ngo nta kintu cyabujaga. C'était le calme. Nta cyanyeganyega. C'était calme. Hari ituze. Même les séraphins, ndetse n'abaserafi, ari abandi babitanga les séraphins, abakerubi, abaserafi, abo bose babandi bose bacuranga inanga, bahimbaza bati uwera bose, byabaye gutuza nk'igice cy'isaha. Ngira ngo kwanura kumva. So mwiryo tuze ry'igice cy'isaha, ntabwo havuzwe ngo mwiryo tuze yari mwiki. Ariko iyo kubera ko twakiriye umuhanuzi, niyo mahirwe dufite ko ni ikimenyetso cya karindwi kiramenwe, noneho haba gutuza nk'igice cy'isaha. Icyo kintu sinzi nimba wenda cyumvikana buryo. Ntabwo turigera tuvuga Frere Branham avuga impamvu z'iryo tuze. Frere Branham n'utubwira ngo impamvu habayeho nk'ituze nk'igice cy'isaha, no kugira ngo
satani atagira atagira ibanga na rimwe amenya ko icyo kintu. Noneho icyo tushaka kureba ni ikimenyetso cya karindwi. Frère Branham atwereka ko ibimenyetso byose bitandatu byaramenwe ndetse n'icya karindwi kiramenwe kugira ngo igitabo kibashe kugira gute kubumbuka ko cyari gifatanishijwe n'ibimenyetso birindwi mu gice cya gatanu cy'ibyahishuwe. Mbona niyice kuri ya ntebe igitabo gifatanishije ibimenyetso birindwi, sibyo? Hanyuma mu byahishuwe igice cya 10 tukabona marayika wamanutse n'igitabo kibumbuye. Frère Branham akavuga ngo hano ibimenyetso byari byamaze kugira gute kumenwa. Cet ange là uwo marayika yamanukaga vers le 7e ange, yamanutse asanga marayika wa karindwi uri ku isi. yamuzaniye gwisurwa kw'ijambo ryanditswe mu icyo gitabo cyari gisanzwe gifatanijwe ibimenyetso birindwi. Niyo mpamvu tuvuga ngo mu gihe marayika yamanukaga la colonne de feu, inkingi y'umuriro, yaje gusobanura ijambo ry'Imana. Kuva ubwo ibi birihinduka igitabo gishya. Kutizera ibyo iyo nkingi y'umuriro yasobanuye yahishuye keretse ubikoze ku bushake. Ariko umuntu wese utizera abigambiriye azacirwaho iteka. Umuntu yamaze kumva ukuri akamenya ukuri ntakwakire azacirwaho iteka. Mu kimenyetso cya karindwi Frère Branham nubwo harimo gutuza gugice cy'isano, Frère Branham aratubwira ngo donc ubwo tugiye ku ruhande rw'abavuga ko byahishuwe. Kibice kandi cyahishuwe turaza kureba Frère Branham avuga ikitarahishuwe cyari niki cyahishuwe niki kitahishuwe. Écoutez Frère Branham, dans le message le 7e sceau, mu butumwa ikimenyetso cya karindwi, prêché le 24 mars bwa 24 z'ukwa gatatu 1963 mu 1966 au paragraphe 231 igika cya 237 jusqu'à 237. kugera 237. Nous devons nous rappeler que ce 7e sceau, c'est la fin des temps. Tugomba kwibuka ko icyo kimenyetso cya karindwi ari iherezo ry'ibihe. Muri silence wigeze ubisoma? Muri kwa guceceka nta kirimo. Afunguye ikimenyetso cya karindwi habamo gutuza, ituza nk'igice cy'isaha. Gushira ku isi hari undi wabivuze? Personne. Ntawe. Écoutez, umva, c'est la fin du temps. Ni iherezo ry'ibihe. C'est la fin de toutes choses. Ni iherezo ry'ibintu byose. C'est exact. Ibyo ni ukuri. Les choses écrites dans le livre scellé de 700, ibintu byanditse mu gitabo gifungishijwe ibimenyetso birindwi, qui était scellé cyari gifunze au sujet du plan de la rédemption kubijyanye n'umugambi w'ubucunguzi depuis dès avant la fondation du monde. Kuva mbere y'uko isi iremwa, tout ça, ibyo byose ça se termine au complet. birarangira byose. C'est la fin. Ni iherezo. C'est la fin de ce monde qui se débat. Ni iherezo ry'isi iri mu ntambara. C'est la fin de la nature qui se débat. Ni iherezo ry'ibyaremwe biri mu ntambara. Ariko uri kunota ibyo bintu. C'est la fin de toutes choses. Ni iherezo ry'ibintu byose. Les choses écrites dans le livre scellé de 700, c'est la fin de ces choses. Iherezo ry'ibyo bintu byanditse mu gitabo gifatanyijwe ibimenyetso birindwi. Écrit scellé dès avant la fondation du monde. Kandi cyari cyarafunzwe kuva imfatiro z'isi zashyirwa. Tout ça, ibyo byose ça se termine au complet. birarangira mu buryo bushyitse. C'est la fin. Ni iherezo. C'est la fin de ce monde qui se débat. Ni iherezo ry'isi iri mu ntambara. C'est la fin de ce monde. Ni iherezo ry'isi. Ariko icyo kuzirikana ni iki? Il y a dans le ciel un silence d'environ une demi-heure. Ni ijuru habaye guceceka nk'iminota 30 igice cy'isi. Ibyo byose c'est la révélation. Ibyo byose bivuzwaho de ce qui se trouve. Kwibirimo aho ngaho muri uko guceceka. De ce qui se trouve dans le 7e sceau. Muri aho ngaho mu kimenyetso cya dans ce silence-là. Muri uko guceceka. C'est la fin de la nature qui se débat. Ni iherezo ry'ibiremwa ry'ibyaremwe biri mu ntambara. C'est la fin de tout. Ni iherezo rya byose. Dit Frère Branham. C'est là que se trouve la fin des trompettes. Aho ni no hari iherezo ry'impanda. Za mpanda zagendaga zivuga ibyago bigasukwa. Et c'est la fin aussi des coupes. Ni iherezo ry'ibyago. C'est la fin de la terre. Ni iherezo ry'isi. C'est même la fin du temps. Ni iherezo ry'igihe.
Est-ce que vous comprenez cela au moins? ibyo birasobanutse kuko igihe Dans ce kiracyari silence-là, muri rien uko n'est dit. guceceka Nta kintu kigeze kivuga. C'est le silence seulement d'environ une demi-heure. guceceka gusa kw'igice cy'isaha Mais quand le prophète est venu, ariko igihe umuhanuzi yazaga il nous révèle aduhishurira les choses qui se trouvent dans ce septième psaume. ibintu biri muri icyo kimenyetso cya karindwi Écoutez, umva c'est même la fin du temps. ndetse ni n'iherezo ry'igihe Il n'y a plus de temps. nta gihe kikiriho La Bible l'a dit dans l'Apocalypse, hein, chapitre 10. et biriya 7. inabivuga mu byahishuwe igice cya Il 10 n'y aura, umurongo wa mbere il kugera n'y ku wa aura karindwi plus de temps. aho havuga ngo nta À gihe ce kizongera kubaho moment-là, muri icyo gihe il n'y aura plus de temps. nta gihe kizongera kubaho À ce moment-là, muri icyo gihe au jour mu où minsi ce grand événement se aho produirait, icyo gikorwa gikomeye kizaba ce septième sol. icyo kimenyetso cya karindwi Tugende neza. Tout arrive à sa fin ibintu byose bigera ku iherezo dans cette période-là, muri icyo gihe dans la période du septième sol. muri icyo gihe cy'ikimenyetso cya karindwi Muri kubyibuka aricyo turi gusoma. Noneho, c'est la fin. Donc, tout arrive à sa fin dans cette période-là. byose muri iki gihe bigera ku iherezo À la fin de ce septième saut. ku iherezo ry'ikimenyetso cya karindwi Remarquez, ese ibyo mu byitegerezo c'est la fin de l'âge de l'Église. n'iherezo ry'ibisekuru De by'itorero l'âge, ry'igihe cy'itorero c'est la fin du septième saut. ni iherezo ry'ikimenyetso cya karindwi C'est la fin des trompettes. ni iherezo C'est la ry'impanda fin des coupes. ni iherezo Et ry'ibyago même la fin de l'introduction au millénium. ni n'iherezo Ryo kwinjira. ry'itangira kwinjira mu myaka igihumbi Tout ça dans le septième saut. ibyo byose biri mu kimenyetso cya karindwi Le prophète est venu à Doishuri. Ça, c'est la révélation ukuntu rwishyurirwa dans ce septième saut. muri icyo kimenyetso cya karindwi C'est la révélation. kubera rwishyurirwa ko baravuga ngo amena ikimenyetso cya karindwi habaho nk'ituze igice cy'isaha muri icyo gice cy'isaha ntawe uzi ibyavuzwe. Mais le prophète kubera ko we yinjira mu nama z'Uwiteka nibwo yamenye ko ibi byose biri mu kimenyetso cya karindwi. Siko bimeze. Alors, écoutez bien, noneho c'est mwumve comme neza on lance une fusée. ni nk'uko bohereza icyogajuru Fusée dans les airs. bakacyohereza mu La kirere fusée explose ici. icyo cyogajuru kibanza guturika hano Pouf! Ça monte kikazamuka et elle monte. noneho kigakomeza Et kuzamuka elle explose encore. kikongera kigaturika aho kigeze Et elle fait jaillir 5 étoiles. kikarasa inyenyeri zirindwi L'une de ces étoiles explose. noneho izo nyenyeri eshanu nazo zikongera zigaturika ku ruhande rwazo Et elle propulse 5 étoiles. nanone ibyo bishashi bikongera bigatera Puis ibindi l'une bishashi de ces étoiles explose. imwe muri izo nyenyeri nayo Et ikongera elle igaturika propulse 5 nayo étoiles. ikongera ikabyara Vous izi voyez, nyenyeri eshanu ça continue comme ça bigakomeza gutyo jusqu'à ce que s'éteigne. kugeza ubwo bizimye Et c'est comme ça pour le septième saut. nako bimeze ku kimenyetso cya karindwi Donc, uko bigenda kimwe giturika gisohora kinjiza ikindi mu. Donc, uko bigenda bikurikirana. Donc, kimwe gikurikira ikindi, kimwe gikurikira ikindi. Kandi buri kimwe cyose kiba gifite igihe cyacyo. Turi kumvikana kuri ibi. Donc, nako ikimenyetso cya karindwi kimeze. Ikimenyetso cya karindwi batubwiye ngo c'est la fin de l'âge de l'Église. ni iherezo La ry'igisekuru fin de cy'itorero l'âge de l'Église iherezo ry'igisekuru sera cy'itorero l'enlèvement de l'épouse. hazaba hari kuzamurwa Donc kw'umugeni. l'enlèvement de l'épouse, c'est la fin. C'est ça la fin de l'âge de l'Église. kuzamurwa k'umugeni ni ryo herezo ry'igisekuru cy'itorero Et cyaravukiye voilà. Ariko ntabwo ari ryo herezo ry'ibihe. Kuko na millennium nayo ni igihe. Yego, imyaka igihumbi No mu bwami bw'imyaka igihumbi naho ni mu gihe nacyo kigomba kurangira. nabyo biri mu kimenyetso cya karindwi Amen. Mu kimenyetso cya karindwi. Ça, c'est une révélation que Frère Branham nous a donnée. ko nako ni ugwishyurirwa mwene taburana Alors pour cela, nous pouvons dire le septième saut est révélé. ku bw'ibyo twaba Ce qui se cya trouve. karindwi ibirimo byahishwe Écoutez. Non, akavuga ngo il met simplement la fin au temps pour ce monde. imana ishyira gusa iherezo ku gihe cy'iyi si Il fait mais il fait autant pour ceci, il met fait autant pour cela. ishyiraho iherezo ku gihe cy'ibi no ku gihe cya biriya
Absolument tout s'est terminé dans ce 7e sceau. mu by'ukuri byose birangirira muri ikimenyetso cya karindwi. C'est la fin de toutes choses. Iherezo ry'ibintu Dans le byose 7e sceau. mu kimenyetso cya karindwi. C'est bien ça. Alors, Frère Branham, icyo atubwira ni iki? Aratubwira ngo, or, comment va-t-il s'y prendre? None Imana izabyitwaramo gute? Izabikora ite? Izabikora ite? Comment Dieu va-t-il s'y prendre? Imana izabikora ite? C'est ça que nous ne savons pas. Icyo nicyo tutazi. C'est le mystère. Ibyo biracyari Comment ubwiru. Dieu va le faire? Ko Imana izagenda ikora ibyo. Mais ce qu'il va faire, Ariko ibyo izakora il l'a révélé au prophète. yabihishuriye umuhanuzi. Alors pour cela, ceux qui disent que le 7e sceau est révélé, ils ont la Avuga vérité. rero ko ikimenyetso cya karindwi cyahishuwe bagendeye kuri ibyo tuvuze cyarahishuwe. Oui, le mystère qui se trouve là-dedans, nous reconnaissons. Ubwiru burimo aho ngaho Mais turabuzi. nous attendons toujours son accomplissement. Ahubwo dutegereje gusohozwa kwabwo. Comment Dieu va le faire? Uburyo Imana C'est ça izabikora. que nous ne savons pas. Icyo nicyo tutazi. Alors, il y a autres personnes qui disent que Hari abandi bantu rero bavuga ngo le 7e sceau n'est pas révélé. ikimenyetso cya karindwi ni icyahishuwe. Il se base sur quoi? Bo bashingira kuki? C'est Frère Branham toujours. Nabo bashingira ku mwere Frère Branham atwereka ko il y a un grand mystère atubwira ko hari ubwiru bukomeye qui se repose sous le 7e sceau. buri munsi y'ikimenyetso cya karindwi. Ce grand mystère-là, Ubwo bwiru ce bukomeye sont les 7 tonnerres. ni uguhinda kurindwi kw'inkuba. Les 7 tonnerres se trouvent dans Apocalypse 10:4. Guhinda kurindwi kw'inkuba kuri mu byahishuwe 10:4. Et Frère Branham prend ça Branham nawe afata rero ubwo bwiru et le met sous le 7e sceau. nabwo akabushyira munsi y'ikimenyetso cya karindwi Par la révélation, kubwo guhishurirwa. il dit que le grand secret Akavuga ngo ubwiru bukomeye bundi buri munsi y'ikimenyetso cya de ce karindwi 7e sceau, y'iki kimenyetso cya karindwi ce sont les 7 tonnerres ni guhinda kurindwi kw'inkuba qui ont tonné coup sur coup. zagiye zivuga imwe ku yindi imwe ku yindi. Turi kumvikana ba bien. So, aho ngaho dans le 7e sceau, Mu kimenyetso cya il karindwi y a aussi les 7 tonnerres harimo no guhinda kurindwi kw'inkuba qui ont tonné Zavuze. à cette reprise. zavuze inshuro zirindwi. Un tonnerre c'est la voix de Dieu, oui. Inkuba ni ijwi Nous ry'Imana, le connaissons. ni ukuri ibyo turabizi. Nous savons bien que Tuzi la neza parole ko de Dieu c'est comme un tonnerre. ijambo ry'Imana ari nk'inkuba. Quand Dieu parle, Iyo Imana ivuze c'est comme un ni tonnerre. nk'inkuba. Et Dieu nous a parlé Kandi Imana par yaratuvugije Frère Branham. inyuriye muri Mwenata Branham. Mais ce n'est pas ça les 7 tonnerres. Ariko kuba ijwi ryaravuye muri Mwenata Branham, ibyo si byo guhinda kurindwi kw'inkuba. Turi kumvikana? Kubera ko hari bene data n'abavuga ngo voilà, ce sont les 7 tonnerres qui ont révélé les sceaux. Ngo ni guhinda kurindwi kw'inkuba kwahishuye ibimenyetso birindwi. Alors que les 7 tonnerres se trouvent Bati ikimenyetso cya dans mbere le ni inkuba 7e ya sceau. mbere. Kandi guhinda kurindwi kw'inkuba nako kuri mu bimenyetso birindwi. Ni nayo mpamvu Frère Branham batubwira ngo les 7 tonnerres Guhinda kurindwi kw'inkuba sont révélés dans les sceaux. kwahishuwe mu bimenyetso birindwi. Alors où se trouvent les 7 tonnerres? None ibimenyetso birindwi guhinda kurindwi kw'inkuba kuri hehe? Se trouvent sous le 7e sceau. Kuri munsi y'ikimenyetso cya karindwi. C'est vrai. Reka tugerageze kugendana neza n'umuhanuzi kugira ngo twumve abavuga ko zahishuwe cyangwa ikimenyetso cya karindwi cyahishuwe bashingira ku kinye shingiye ku byo Frère Branham yavuze. Navuga ko hari ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi bwahishuwe, hakaba n'ubundi bwiru butari bwahishuru. Sibyo? Kubera se ko mutegereje wundi muhanuzi uzaza kubihishura. Ntabwo abahanuzi bahishura ibintu byose. None ntabwo bahishura. None se kataratubwira umunsi Yesu azagarukiraho kandi ari umuhanuzi. Reka twikomereze. Donc turi muri le 7e sceau toujours. Ikimenyetso cya karindwi niho tukiri. Kuko groupe imwe iravuga ngo le 7e sceau n'est pas révélé, mais même les 7 tonnerres ne sont pas révélés. Nous pouvons dire, avant même de lire, Itsinda rimwe riva ko guhinda kurindwi kw'inkuba kwahishuwe, abandi bati ntabwo kwahishuwe. le grand secret qui repose sur le 7e sceau. Ibanga rikomeye riri munsi Oui, y'ikimenyetso cya il y a karindwi. beaucoup de secrets là.
nibyo harimo amabanga menshi. Frère Branham yazitubwiye, c'est la fin des temps, Ni iherezo ry'ibihe, c'est la fin de ce monde qui se iherezo débat, ry'isi iri mu ntambara, c'est la fin de toutes ni choses. iherezo ry'ibintu C'est byose, même la fin de l'âge de l'église. ni n'iherezo C'est même la fin ry'igisekuru cy'itorero, dans l'introduction au millénium. ni n'iherezo Mais ry'itangira ryo kwinjira mu il y a myaka le igihumbi. grand secret Ariko hari qui ibanga répond rikomeye sous le 7e riri jour. munsi y'ikimenyetso cya karindwi. Quel est ce mystère-là? Ubwo bwiru bukomeye ni ubuhe? Ce sont les 7 tonnerres Ni inkuba zirindwi qui ont grondé à 7 reprises. zahinze inshuro zirindwi zikurikirana. Frère Nani Jean, le révélateur de Haria, de l'Apocalypse, là, Yohana yaravuze ngo, wahishuwe quand les 7 tonnerres, il fait entendre leur voix. igihe izo nkuba zumvikanisha amajwi yako, Dans Apocalypse 10, verset 4, je pense. byahishuwe J'allais cumi kane. écrire warivugira ngo nari ngiye kwandika ce qui n'était pas écrit dans la Bible. nari ngiye ibitari byanditswe muri Bibiliya. Ce n'est pas les 7 tonnerres. Ntabwo ari Les 7 tonnerres sont écrits dans la Bible. gwinda kuri rw'inkuba kwanditse muri Bibiliya, Ni nayo mpamvu tuzivuga. Mais ce qu'on dit les 7 tonnerres, ariko iby'izo nkuba zirindwi zavuze nicyo Imana cyangwa marayika yabwiye Yohana ngo icyo uko guhinda kurindwi kuvuze ntucyandike ukigira ubwiru. Turi kumwe? Ndiyo. So icyo kintu nticyanditswe. Inkuba zo ziranditse. Ariko icyo zavuze ntabwo cyanditswe. Imana ibamugisha. Hanyuma icyo dushaka kuvuga aho ngaho ni ikirere. Ubwiru bukomeye buri munsi y'icyo kimenyetso ni uguhinda kurindwi kw'inkuba. Fata. Ok. No guhinda kurindwi kw'inkuba. Est-ce que réellement uko guhinda kurindwi kw'inkuba kuri munsi y'ikimenyetso cya karindwi, est-ce que kwarishuwe ntabwo kwarishuwe? Icyo tuvuga ni iki? Nuko ibyuko guhinda kurindwi kwavuze, Frère Branham yarabivuze. Icyo atavuze ni umunsi. Yaravuze, reka nere kubivuga amagambo. Reka dukomeze. Dans le 7e saut, au paragraphe 399, mu kimenyetso cya karindwi igika cya 393, et au paragraphe, 399, Frère Branham dit ceci. Nata Branham aravuga ngo Kugeza turamanuka tuze kugeza kuri 400, tuze gukomeza hariya epfo. Hanyuma akavuga ngo, et quand le 7e saut, quand il l'a ouvert, igihe yakifunguraga, là encore il a omis cela. igihe yafunguraga ikimenyetso cya karindwi yarongeye aragihisha, Il a omis cela. yarongeye aragifunga. Par conséquent, Kubw'ibyo nous voyons que c'est un mystère total. turabona ko ari ubwiru bwuzuye. Donc, noneho l'heure où ce mystère doit être connu igihe ubwo bwiru bugomba n'est kumenyekana pas encore venu. ntabwo cyari cyagera. Donc, nous savons ce qu'il en est jusque-là. Tuzi ibirimo kugeraho, Et on connaîtra le reste ibindi à peu près tuzabimenya au moment où Jésus apparaîtra sur terre de nouveau pour venir chercher son épouse. tuzamenya neza ubwo Yesu azagaruka aje ku isi gufata umugeni we. Ok. Ou ce qui se passera à ce moment-là. cyangwa se ku bizaba muri icyo gihe. Oh, jusqu'à ce moment-là, Kugeza icyo gihe rero prions tous. twese dusenge, Menons tous de bonnes vies chrétiennes tubeho droites. imibereho myiza itunganye kandi ya En Kristo, attendant avec impatience sa dutegereje venue. twihanganye kugaruka kwe. Alors, vous voyez que même dans le 7e saut, il y a la venue du Seigneur. murabona ko mu kimenyetso cya karindwi harimo no kugaruka k'umwami. Oui, c'est la venue du Seigneur. Le 7e saut, c'est sa venue. Ikimenyetso cya karindwi ni ukugaruka kwa Yesu. Turaza kubisoma nabyo ntaza kubivuga abantu bakagira ngo ni ugupapira. Non, non. Donc, le moment où ce mystère-là doit être ouvert n'est pas igihe ubwo encore. bwiru Amen. buzahishurwa ntikiragera. Turakomeza tuvuga ngo et maintenant, noneho ubu s'il arrivait que cette bande se trouve dans les mains de certaines personnes, quelque part, biramutse bigeze ubwo iyi bande cyangwa iyi kaseti igera mu biganza n'essayez pas d'en by'abantu faire runaka, un isme ntimuzahinduremo idini quelconque. cyangwa se La imyizerere runaka. seule chose à faire, ikintu kimwe cyo gukora, continuez simplement à servir Dieu. komeze gukorera Imana. Amen. C'est que ce grand secret est tellement grand
ni uko ubwo bwiru bukomeye cyane que Dieu n'a même pas permis à Jean de l'écrire. uburyo imana itemere na yohana kubwandika D'écrire quoi? kwandika iki Ce qu'on dit, les 7 tonnerres. icyo guhindagura kw'inkuba kwavuze Le grand mystère ubwiru bukomeye qui se trouve sous le 7e. buri munsi y'ikimenyetso cya Que karindwi même frère Branham a cherché l'interprétation. ndetse ubwo mwene data buranamu nawe yashatse Il insobanuro n'a pas pu le déchiffrer. yashobora kubona Il n'a ibyo pas pu yeretswe connaître ntiyigeze agira icyo amenya réellement ce qu'on dit les 7 tonnerres. ntiyasobanukiwe icyo Abantu ko guhindagura basoma kw'inkuba Et voilà, kwavuze. turasoma. Alors, il a tonné, inkuba yaravuze zaravuze, pour savoir que pour nous permettre, il serait ouvert. kugira ngo Pour tumenye ko savoir que pour nous promettre kugira ngo idusezeranye qu'il serait ouvert. ko zizahishurwa Mais jusqu'ici, ariko kugera ubu il n'est pas ouvert. ntabwo cyafunguwe Nizo nkuba Qui n'est pas ntabwo ouvert? le 7e son. ikimenyetso cya karindwi ni icyafunguwe Ubwiru bwacyo, le mystère là, ubwiru n'est pas bukomeye ouvert. buri munsi y'ikimenyetso cya karindwi Donc, le 7e son a un grand mystère. bufite ikimenyetso gikomeye Ce sont nako ubwiru ce bukomeye sont les 7 tonnerres. aribwo inkuba Et les zirindwi 7 tonnerres, c'est un mystère caché. kandi ubwo ubwiru ni ubwiru C'est buhishe un cyane mystère qui cache quelque chose. buhishe ikintu gikomeye Que Frère Branham nous a dit. cyo mwene data yatubwiye ngo Il nous a dit cela. Nous allons lire. yatubwiye cyangwa se agiye kutubwira tugiye gusoma Non, nakatubwira ngo dans la fête, turavuga bikeya. Dans la fête de trompette, umunsi mukuru w'impanda ikibwirizwa cya Frère Branham, yego la fête de trompette, umunsi mukuru prêché w'impanda le 19 juillet. bwabwirijwe tariki cumi n'icyenda z'ukwa karindwi Écoutez, kimwe Frère magana Branham. cyenda tandatu na kane mwumve mwene data buranamu Sur le 7e son, toujours. avuga ku bijyanye n'ikimenyetso Au cya paragraphe karindwi 148, il dit ku gika cy'ijana mirongo ine Maintenant, ici, aravuga ngo permettez-moi de dire ceci. ubu ngubu hano munyemerere mvuga ibi Chaque trompette qui a sonné sur le 6e son. buri mpanda yavuze munsi y'ikimenyetso cya gatandatu Et on va y venir dans quelques minutes. kandi turaza kubigeraho mu minota iza Où on a eu le sol là. aho tuzagira icyo On a eu, kimenyetso le sol là. aho twagize icyo kimenyetso Toutes les trompettes impanda ont zose sonné sous le 6e son. zavugiye munsi Écoutez y'ikimenyetso au cya gatandatu paragraphe 149. ku gika rero Il dit, cy'ijana mirongo ine na en kane effet, mu by'ukuri au 7e son, mu kimenyetso cya karindwi il y eut le silence. habayeho guceceka Il y eut le silence. habayeho ituze Personne ne savait. nta muntu wari uzi C'était la minute ariko yari umunota et l'heure où Christ allait venir. n'isaha kirisito yari agiye kuzamo C'était la minute. yari Donc umunota le 7e son, ikimenyetso cya karindwi il y a habayeho l'heure guceceka et la minute. ariko yari isaha n'umunota byo kugaruka kwa yesu Comme il nous l'a révélé. nk'uko yabiduhishuriye Donc dans le 7e son, mu kimenyetso cya il karindwi y a aussi la seconde venue de Christ. harimo kugaruka kwa L'heure kabiri kwa kirisito et la minute de sa seconde venue. harimo isaha n'umunota byo kugaruka kwa kirisito Turagendana neza? Ok, dukomeze gatoya imbere. Donc paragraphe ya ijana mirongo irindwi na gatandatu, toujours dans la fête de trompette. ijana na mirongo irindwi na gatandatu aho ngaho mu Au paragraphe munsi mukuru 176, w'impanda il igika dit cy'ijana ceci, Frère mirongo Branham dit irindwi na ceci. gatandatu menata Le burahamu aravuga 7e son ikimenyetso cya karindwi ne s'est pas encore ouvert. ntikirahishurwa Vous savez, murabizi c'est sa venue. ni ukugaruka kwa yesu Alors, quand il dit que le 7e son n'est pas ouvert, yavuze rero ko kitahishuwe c'est par rapport à la seconde, à la minute et l'heure de sa venue. abavuga abijyanishije no kugaruka kwa kirisito kwa kabiri Alors, ceux qui disent Isaha que le 7e son n'est pas révélé, ils se basent là-dessus. abavuga rero ko ikimenyetso cya karindwi kitahishuwe bashingira Mais ils ont la vérité. ariko bafite nabo ukuri
Ceux qui disent que le 7e sceau est révélé, oui, abavuga rero nabo ko ils ont une ikintu partie cya de la karindwi vérité. cyahishuwe bafite igice cy'ukuri. Il y a les choses que Frère Branham a dit qui se passeraient au moment où le 7e sceau sera ouvert. hari ibintu Branham yavuze bizaba igihe ikimenyetso cya karindwi kizahishurwa, Twabibonye. Ariko ibyerekeranye no kuza kwe toujours dans le 7e sceau, byose biri munsi y'ikimenyetso cya karindwi ce n'est pas encore révélé. ntikirahishurwa, Ce n'est pas encore l'heure pour cela. ni si igihe cyabyo. Hein? Turi kumvikana neza. Donc, izo groupe zombi zose zifite ukuri. Le 7e sceau est révélé. No kuvuga ko twamenye ibizaba mu kimenyetso cya karindwi. Le 7e sceau n'est pas révélé nko kuvuga kugaruka kwa Christ. Parce que le 7e sceau, c'est le sceau de la seconde venue de Christ. La seconde venue de Christ, l'heure et la minute que nous ne savons pas, se trouve sous le 7e sceau. Caché par les 7 tonnerres. Il cache, les 7 tonnerres cachent l'heure et la minute de sa venue. Wenda nabaza ikibazo aho ngaho ku bavuga ko ikimenyetso cya karindwi cyahishuwe bijyanye na biriya Branham avuga twabonye, Yego. bagahita ngo ku bw'ibyo no guhinda kurindwi nkuba kwarahishuwe, bakanongera bati dore icyo kwavuze, bakaba babihuza na Écoutez-moi, niyo mpamvu navuze aho no hari ikibazo. Voilà, niyo mpamvu navuze ngo turabigendana byombi. Yego. Les 7 tonnerres niyo grand secret iri mu kimenyetso cya karindwi. OK? Et il cache l'heure et la minute de sa seconde venue. Ikimenyetso cya karindwi gishe Reka dusome kugira ngo tutabivuga uko bitari. De sa paragraphe, le 7e sceau paragraphe de sa 50. ikimenyetso cya karindwi igika cya 157. Jésus n'en a jamais parlé de cet honneur. Yesu yigeze avuga ku bijyanye no guhinda kurindwi. Jean n'a pas pu l'écrire. Yohana we ntiyashoboye no kubyandika Kubera ko yarabibujijwe nyine. Ce qu'on dit de cet honneur ne l'écrit pas. yarabwiye ngo icyo guhinda kurindwi nkuba kuvuze ntucyandike. Ntucyandike. Donc, Jésus n'en a jamais parlé. Yesu nawe ntiyigeze abivugaho. Jean n'a pas pu l'écrire. Yohana ntiyigeze ashobora kubyandika. Les anges n'en savaient. Abamarayika ntacyo babiziho. Qu'est-ce que c'est? Ese ni ibiki? Frère, qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce qu'on dit de cet honneur? Qu'est-ce que Guhinda c'est? kurindwi nkuba kwavuze iki? Dis-nous, qu'est-ce que c'est, frère Branham? Bwire mwene ta Branham ni ibiki? C'est la chose, hein? Branham ati ni ikintu. Voilà la réponse. Icyo nicyo gisubizo agiye Qu'est-ce gutanga. qu'on dit les 7 tonnerres Guhinda kurindwi nkuba kwavuze iki? que Jean n'a pas écrit? Ibyo Yohana atashoboye kwandika ni ibiki? C'est la chose, hein, Ni ikintu dont Jésus a dit cyo Yesu yavuze ngo que même les anges de ciel n'en savent rien. ko abamarayika bo mu ijuru nabo ntacyo babiziho. Donc, frère Branham, qu'est-ce qu'on dit les 7 tonnerres? Eta Branham guhinda kurindwi nkuba kwavuze iki? Ce grand secret qui se trouve, qui se repose sous le 7e sceau. Iryo banga rikomeye riri munsi y'ikimenyetso cya Les karindwi. 7 tonnerres. ari ko guhinda kurindwi nkuba. Qu'est-ce qu'on dit les 7 tonnerres? Qu'est-ce que c'est, frère Branham? Mwene data ni ibiki guhinda kurindwi nkuba kwavuze? Écoutez la réponse. Mwumve igisubizo. C'est la chose, hein, Ni ikintu dont Jésus a dit que même les anges de ciel n'en savent cyo Yesu rien. yavuze ko n'abamarayika bo mu ijuru ntacyo babikiziho. Voyez, Murabona, il ne le savait pas lui-même comme fils. na Yesu nk'umwana ntacyo yari azi. Il a dit que Dieu sait, Yaravuze ngo Imana yonyine le saurait. niyo yakimenya. Alors, c'est quoi alors? None icyo kintu ni iki? Lisons dans Matthieu 24, 36. Dusome Matayo 24:36. Ce qu'on dit de cet honneur, Icyo que bintu frère Branham kwavuze. a révélé. Cyo mwene data Branham yahishuye. Il a dit que c'est le jour, c'est l'heure et le jour de sa venue. We yavuze ko ari isaha n'umunsi byo kugaruka kwa Yesu. Qu'est-ce qu'on dit les 7 tonnerres? Écoutez bien. Guhinda kurindwi nkuba kwavuze Nous iki? lisons Matthieu 24, 36. Jésus a dit, Matayo 24:36. pour ce Yesu qui est yaravuze du ngo, jour ku bijyanye n'umunsi et de l'heure, ndetse n'igihe personne ne le sait, nta muntu ni ubizi, les anges de ciel, yaba abamarayika bo mu ni ijuru, le Fils, yaba umwana, mais le Père seul. kereka data wenyine. Nibivuga ku munsi wo kugaruka kwe. Est-ce que ça, ce n'est pas une révélation? N'est-ce pas une révélation? Là? Ese ko si guhishurwa aduhaye? Les 7 tonnerres ont tonné. Inkuba zirindwi zaravuze, Ils ont épelé ils ont dit quelque chose. hari ikintu zavuze. Mais Jean
n'a pas pu l'écrire. ariko yohana ntiyashoboye kucyandika Même Jésus na yesu n'en a jamais parlé. ntiyigeze akivugaho. Frère Branham, c'est quoi ça? Iki ni iki? Révèle-nous c'est quoi ça? Yishurire, kiduhishurire. Ah, voilà. C'est la chose Ni ikintu dont Jésus a dit que même les anges n'en savent. meme sata ko na yesu atakizi n'abamarayika Donc ikintu yese atazi satani we yakimenya. oya referende Donc, voilà, Munga kubariki. Branham aravuze ngo pourquoi Dieu a caché ça? kubera iki Imana yagihishe. Ni ukugira ngo satani atabyumva. Mais le message, ariko ubutumwa Satan le sait. satani nawe arabuzi Bubwirizwa ku mugaragaro satani arabuzi. buravugwa. Yarabwumvise. Ariko hariya Branham aravuga ngo ikintu cyatumye Imana ihisha kiriya kintu nkuba zavuze ni ukugira ngo satani ntakimenya. Namenye iki? Le jour et l'heure de la seconde venue de Christ. umunsi n'isaha yesu azagarukira Il pourrait faire des gros dégâts. ngo satani yakora amahano. Alors pour cela, ku bw'ibyo c'est toujours caché. nacyo kiracyahishwe. Qu'est-ce qui est caché? ni iki gihishwe? L'heure et la minute isaha n'umunota de la seconde venue. byo kugaruka k'umwami Mais ce qu'on dit les sept tonnerres, wa kabiri. ariko iby'inkuba zirindwi zavuze icyo Icyo. mujye muvuga neza, hari n'abantu nabo numva bakabigira byinshi. Les sept tonnerres ont épéré quelque chose que Frère Branham a vu. inkuba zirindwi zahamagaraga ikintu Zavuze. zavuze ikintu mwene data Branham yabonye. Il a cherché l'interprétation, il ne l'a pas trouvé. ashaka insobanuro ntiyazibona Parce que c'était dans des langues inconnues. ko byari mu ndimi zitamenyekana. Alors Frère Branham, qui est le révérend, que Dieu a utilisé pour révéler la parole, mwene data Branham Imana yakoresheje ngo ahishure ijambo il nous montre que atwereka ko le septième sceau, ikimenyetso cya donc karindwi les sept tonnerres se trouvent dans les sept, donc les sept tonnerres se trouvent dans le septième sceau. guhinda kurindwi kw'inkuba kuri munsi y'ikimenyetso cya karindwi. Donc les sept tonnerres cachent l'heure et la date de sa seconde. rero guhinda kurindwi kw'inkuba guhishe isaha Dans ce silence-là, kwa yesu muri uko guceceka d'environ une demi-heure, kw'iminota hafi nka 30 Frère Branham cyangwa nous igice montre cy'isaha. qu'il y a aussi la seconde venue de Christ. ngo harimo kugaruka kwa kabiri kwa Ce que Kristo. Frère Branham ne sait pas, icyo Branham atazi ce que l'Église ne connaît, cy'itorero ritazi c'est la minute ni umunota et l'heure. n'igihe cyangwa isaha Christ allait venir. umwami yesu kirisito yagomba kugarukira. Il viendra pour nous prendre. azagaruka kudufata. Niyo mpamvu Frère Branham akomeza akatubwira ngo le septième sceau, ikimenyetso cya karindwi c'est même le sceau du départ. ndetse ni ikimenyetso cyo kugenda. Et il y a le secret du départ dans le septième sceau. hari ibanga ryo kugenda mu kimenyetso cya Le karindwi. départ de qui? kugenda kwande Dans l'épouse. C'est le départ de l'épouse. ni ukugenda k'umugeni. Ni ukugenda k'umugeni. Niyo mpamvu abavuga ko bitari byahishurwa, ikimenyetso cy'agaruka kitari cyahishurwa, niba koko bavuga ku byerekeranye n'uwo munsi niyo saa no kugenda kw'itorero. Itorero riracyari hano, Yesu ntaragaruka kudutwara. Donc yatubwiye ngo le Seigneur n'a pas permis que le septième soit révélé. Parce que c'est ça venu. yemera ko ikimenyetso cya karindwi Yeshua. gihishurwa Parce que c'est ça venu. kuko ni ukugaruka kwe. Hari ibyahishuwe ariko kugaruka kwe biracyari ibanga. Ça se trouve toujours dans le septième. ibyo byose biracyari munsi y'ikimenyetso cya karindwi. Et le septième sceau aussi, c'est le sceau du départ. kandi ikimenyetso cya karindwi ikimenyetso cyo kugenda Kugenda kwande se? k'umugeni. Kugenda kwande bien. Kumugeni. Umugeni wa- Kugenda k'umugeni. Ese umugeni yaragiye? Oya. Alors nous attendons toujours l'accomplissement. dutegereje rero turacyategereje Dutegereje gusohozwa gusora kw'iryo banga ryo kugenda k'umugeni. Dutegereje kuzamurwa. Dutegereje kugenda. Sibyo se? Imana ishimwe cyane. Nuvuga ngo mu buryo butoya budakomeye cyane, kubera ntabwo twinjira ni deep, ntabwo tujya muri deep kubera ko igihe kiba kiri limité, kiba kiri kigufi. Guhinda kurindwi kuri munsi y'ikimenyetso cya karindwi. Niko Frère Branham yavuze. Ça c'est une révélation. kuko ni uguhishurirwa. Guhinda kurindwi icyo kwavuze ni iki? Ni umunsi n'isaha byo kuza k'umwami. Ça aussi c'est une révélation. ibyo nabyo ni uguhishurirwa. Qu'est-ce que nous attendons là? icyo dutegereje aho ni iki? Nous attendons l'accomplissement, dutegereje gusohozwa. la seconde venue de Christ Guhin- pour prendre son kugaruka épouse. kwa kabiri kwa Kristo aje gufata Et umugeni nous we. attendons aussi le départ de l'épouse. tunategereje kugenda cyangwa kuzamurwa kw'itorero. Si bien c'est. Amen. Si bien Frère Branham yarabitubwiye. Yes.
yuko le 7e saut c'est le saut du départ. Ni ikimenyetso cya karindwi, ikimenyetso cyo kugenda k'umugeni. Alors umugeni ntabwo aragenda, aracyari no kwitegura. Mvanga ubwiru bwo kuzamurwa ntiburaba, mvanga iryo banga naryo riracyahisha. Umugeni azagenda ryari? Nous ne le savons pas. Ntabyo tuzi. Mais dans le 7e saut, l'épouse va partir. Ariko mu kimenyetso cya karindwi umugeni azagenda. Quand est-ce que Christ va revenir? Ni ryari Kristo azagaruka? Nous ne le savons pas. Ntabyo tuzi. Mais nous savons qu'il viendra. Ariko tuzi ko azaza. Siamina, ceux qui disent que le 7e saut est révélé, Abavuga rero ko ikimenyetso cya karindwi ils ont cyahishuwe une vérité là-dedans. bafite ukuri runaka aho ngaho. Ceux qui disent que le 7e saut n'est pas révélé, Abavuga ko kitahishuwe nabo en matière de l'accomplissement de ce qu'on dit les 7 tonnerres, mu bijyanye no gusohozwa kw'icyo gwenda kurindwi kw'inkuba kwavuze, ndetse n'ibyo bikubiye byose mu kimenyetso cya karindwi, ils ont une vérité quelque part. nabo bafite ukuri ahantu runaka. Ntabwo rero twari dukwiye kuba dushibura, twari dukwiriye kuba dukora iki? Twari dukwiriye kwicara tukabivuga tukabiganira nka bene data. Ni iki cyahishuwe, ni iki kitahishuwe? Frère Branham yatubwiye ko iki inkuba zirindwi zavuze ni umunsi n'isaha byo kuza ku mwami. Ça aussi c'est une révélation. C'est une révélation. Nabyo ni ubwishurirwa. Yatubwiye ko mu kimenyetso karindwi harimo iherezo n'ibindi nk'ibyo ngibyo. C'est la fin des temps, c'est la fin de toutes choses. Njye ndumva byumvikana, ahubwo ikibazo ni ugukabiriza kurenza icyo umuhanuzi yavuze. Oui. Bimuba ngo ntuzumva muri wowe, ngo niba utazifite nta mwuka wera ufite, Siriya ntabwo uzazamurwa kuko zitahindira muri wowe. Biriya ni ibintu by'ama-imagination. Fanatisme nibyo bintu byanjye. Oui, nicyo kintu kica ibintu. Yavuze bagahagarara, nibavuge ibintu biri clair, biri clear. Nibavuge neza icyo umuhanuzi yavuze. Icyo ngicyo turi tayari kuvuga amina ku kimana. Ntabwo ibi byagateranyije abantu. Oui, oui. Nta n'ikibazo cy'ibintu byumvikana n'umwana muto uyobowe n'umwuka w'Imana, adafite hari gukurura ajyana cyangwa adafite ubufana bagize ibyo bamubwira mbere ati twe nibi. None se byashoboka bite? Tugeze no ku musozo, wenda tuzabivugaho tugiye kuintroduce ikindi kintu ubutaha. Byashoboka bite bino bintu? Umupasiteri ajya hari agakomeza inguni ngo ngiye nakire toneri zirimo muri iki? Non, le message ce n'est pas de cette tonnerre. Ubutumwa ntabwo ari gwinda kurindwi kw'inkuba. Kuko Frère Branham atubwira ko uko gwinda kurindwi kw'inkuba icyo kwavuze, Satan n'en savait rien. Satani nta cyazi. Bishatse kuvuga ngo ntazi umunsi, ntazi n'isaha byo kuza ku mwami. Yarabihishwe kugira ngo adakora amanyanga akabije, sibyo? Natwe ubwacu na Frère Branham uwo munsi ntawuzi, natwe nk'umugeni ntabyo tuzi. Nuvuga ngo kubw'icyo kintu kiri munsi y'ikimenyetso cya karindwi gifashwe nuko gwinda kurindwi kw'inkuba, ntabwo turamenya ibyo ari byo, ntabwo birasohora, sibyo? Kuko ntabwo gwinda kurindwi kw'inkuba ntabwo ari ibintu umuntu azajya kubwiriza. C'est un événement. Ni ikintu kizaba, c'est un événement qui va arriver. Jésus-Christ va revenir. Nicyo kibazo twibazaga n'ubundi. Ni ikibwirizwa uburyo umuntu akigira mode pass. Non. C'est pas muri ibanga kurya vuga ngo utawufite ntabwo azi ntazasama. Bon, wenda jusque là kubyerekeranye n'ikimenyetso cya karindwi no gwinda kurindwi kw'inkuba, hari ibyahishuwe akaba n'ibitarahishuwe. Ibyahishuwe ni ibyacu, ibigishwe n'iby'Uwiteka. Uriya munsi na Frère Branham yagiye atawuzi, akiwutegereje, sibyo? Yarinze ataha ategereje seconde venue de Christ. Uretse wabandi bavuga ngo yagarutse muri 63, yagarutse muri 63 ngo ntimureba kiriya gicu, ntimureba izo zose ni imagination. Piramide zira ntamwe ziri kuri piramide. Ikigaragara cyo ubundi byo ntabwo byakabaye bituma dushwanyagurika. Twakubitwica. Frère Branham kucyo avuga ko cyahishuwe cyaramenwe hanyuma ibanga rirahishwa. Kucyo abivuga twakubitwicara tukaganira tugahuza ibyo byombi aho kugira ngo dushwanyagurane. Ubundi ibyo ntabwo byakabaye bishwanyaguza bene data. Kubera ko murabizi ko turi kureba niki ubumwe bwa bene data, niki cyabushwanyaguje, niki cyatumye dushwanyagurika. Niyo myumvire y'abapastori. Umupasiteri ryari akuvuga ngo no, iyi message yose mubona c'est ça de cette tonnerre. Ngo niyo ubutumwa ngo nibwo gwinda kurindwi kw'inkuba. Le baptême au nom de Jésus, c'est ça le tonnerre. Ngo umubatizo mu izina rya Yesu nawo niwo nkuba. La femme de Zachée, ce sont la révélation de ce tonnerre. Umugore wa Zakariya nawe niwe guhishwa iryo zina ryarihishwe. Iyo bintu byose nabyo dukeneye icyo Frère Branham yavuze. Amen. Igihe cyo kugenda kwitorero turagitegereje, turi kwitegura, hanyuma
Kristo akaza kudutwara nagaruka c'est aussi le mystère de la seconde venue qui se trouve dans le 7e jour. azaba ari ubwiru bwo kugaruka kwa kabiri buri munsi y'ikimenyetso cya karindwi. Ahangaha uzagira ikibazo muri commentaire commentaire zirafunguye ziremewe ikibazo kijye muri commentaire sibyo tuzagerageza gusubiza bijyanye nuko tuzi umuhanuzi yabivuze ariko ntabwo ari ibintu byakabaye bituma dukururana dushwanyagurana no révélé kubera iki. Qu'est-ce qui n'est pas révélé? Hari kirahari kandi wikinyura ku ruhande nacyo kivuge. Qu'est-ce qui n'est pas révélé? Qu'est-ce qui est révélé? Icyo Frère Branham yahishuye turafata icyo atahishuye turavuga ko kigishwe. Ibyo uko bimeze gutyo gwishurwa ni intambwe ku ntambwe ntabwo ari ibintu bimera umunsi umwe ngo mpafu bibye tugenda dushurira uko dushurirwa Imana igere tuzamura tugenda tugira imyumvire ntabwo ibintu byari bikwiye gutanya bene data nta no kumva ko umuntu uvuga ngo no révélé ngo mufate nayo umuklase ni burebure keretse uwimuye umuhanuzi ariko wagize imyumvire mibi mikeya se biba bigishoboka ko ashobora kuzamuka mu myumvire akagira maturité akagira connaissance de la parole wishura Imana iha umugisha bene data icyo twishimira ni ukubona duturanye duhuje umutima mu ijambo ry'Imana icyo Frère Branham atavuze bere kukiza none nimba yaravuze ko les sept sont révélés dans les sons oui abati gwina kuri kwinguba kwahishuwe mu bimenyetso c'est Frère Branham qui l'a dit Frère Branham nous le croyons nabyo turabyizeye dans quel son dans le 7e son mu bimenyetso mu kimenyetso cya karindwi dans le 7e son il y a aussi les 7 tonnerres ikimenyetso cya karindwi harimo no gwinda kuri qui cache l'heure et la date de la seconde venue de Christ ariko guhishe isaha n'umunota byo kugaruka ku mwami ne soyons pas exagérants nitugakabye ou déjà qui minimise le message cyangwa se abantu boroshye ubutumwa c'est deux groupes là ibyo bice bibiri il y a ceux qui exagèrent arabakabiriza ubutumwa bakabwongera et ceux qui minimisent le message n'ababugabanyiriza ibyabo donc il faut prendre le message tel qu'il est bisaba rero gufata ubutumwa uko buri hanyuma nka bene data tukicara tukaganira nimba bikunda bidakunze bikanarorera icyo dukeneye nuko abantu bagira imyumvire abareba video nureba video ukumva ntacyo bikubwiye uzakomeze wisinzirira dukeneye kuzamuka mu myumvire ku buryo mwene data ni mwene data ahubwo gerageza ku buryo nawe yazamuka mu myumvire ariko buhoro buhoro apana brutalize apana guhutaza no révélé ndagusanga turashiburagiye donc Imana ibaho umugisha witeka gumisha mwene data icyo dukeneye ubutatsongera tubivugemo gatoya twinjira ku kindi kintu aho abantu bakuturana bari abantu bizera incarnation bari abantu bizera ko Frère Branham iyo bavuze incarnation bavuga ko Frère Branham ari Imana ugasanga byabaye gushihurana eske ni ukuri cyangwa ntabwo ari ukuri nabyo tuzabivuga Imana ibaho umugisha witeka agumugisha amina c'est pas la guerre ntabwo ari intambara Frère twe kubigira intambara ahubwo twumve icyo umuhanuzi yavuze mwene data niba hari mwavuze umuhanuzi atavuze mwene data ntubiryamana uvuga utahangaho ubeshyeye umuhanuzi niba kandi ibyo avuga ari ukuri ushyireho vi witeka agumugisha amina nicyo tuzongera ubutaha amen